undi gukora ku runtu rubyimbye umva rero shaho ngubwire witonde amaki muna uzikari kwana nk'inzoka muze aramaze urabyimbye ubudigi n'ubuyoka iwanjye nazo kazira teka sana mukobwa wawe ni mwiza wabugeza mukabaye umwana vuye Kigali mukaye sanzira indege ziri kare narabikubwiye ariko intamenya ariko reka mugeze itarinda kumurika kanange mukandire ku kibuno wasanga ariho biri kumurika kuza wakina gazi saba mwijyane awoze wabaye ibintu morali wese kora wuzi uri kuri taye abagarukaza urabyimbye ubudigi n'ubuyoka iwanjye nazo kazira abaye ikintu byo nibaza oye zose uziyango batwaye rimwe ngate mu rwari yo oye yera kubaza wogwaya agashuma aho awariyo kwaza wa Mariana Everybody come a hook of car. Positive for a guy. Never put a good room. I always you. You love for you want to quick. Meh. I ain't a year. Who fired? Oh, there you go. You could have nine you on the 30. Hey, come here. Ura. Amakuru yawe. Yewe amakuru yari meza. Birayera. Nta kibazo ako se hari umuntu wambwiye ngo wagurishije ihene. Nje kukureba. Ndago mwe ko nagurishije ihene. Yewe ne karori wabimbwiye. Ayuko muzagenda aho bazungu muzagera kuyajya. Ngaho mugiye kujya bangendeye ku mwana. Nawe ugiye kugenda. Ubwo tukiri ku by'umwana. Umukobwa wese meruka yaragiye i Kigali. Oyi. Meruka umukobwa yaragiye i Kigali. Yaraje. Yaraje. Ya akora umukobwa agenda ufite umukobwa mwiza. Akora umukobwa twacirika mwe nkazamwirongorera. Wibutse karesha. Teka sana umukobwa wawe ni mwiza. Wabugeza mukabaye umwana. Vuye Kigali mukaye. Sanzira indege ziri. Arabyibushye agira no mu nda hanini se ko narutse yari afite mu nda hatoya. Ndaragashwibwa. Imari iki? Yakubwiye ko byagenze ute? Ubamuteye. Ariko muze ukaba ugiye kurera umukobwa wawe baramuteye inda. Mbese basi yakubwiye umuntu wayimuteye. Aho yamubwiye ufite agahira gakobesha. Yewe gira icyo gikorwa kikuvire mu rugo. Ahubwo korana gagira ngo uratwite. Oya. Hari ukuntu agaseseme kajya kibasira umuntu ugasanga byabaye ngombwa. Ariko reka nkubwire. Sibyo? Ndabizi uri umusaza ufite amafaranga nk'abudahirimo. Nta na kimwe ubuze. Ariko imbwakazi nako umwana wawe ajya i Kigali. Urabonye kuvuza. Okay. Reka tubikoreshe muri uru rugero. Umwana wawe ajya i Kigali. Sibyo? Wizere ngo umwana agiye gukorera amafaranga urupagaso apagasa amafaranga akorere ugiye kubona aje imbere n'umudigi ngo ngari. Yewe cyangwa icyo natanye kumatika. Aho ubuzigi wowe uvareza. Ariko muzereka ngugira inama. Inama nzima kandi. Uwo mukobwa wawe ikintu cya mbere yakigomba gukora.
ubwira kuvire mu rugo basha aho ubwira akoze ikuntu kurera umwana w'indi bivuna mu iyo nama nawe uzayigire nyoko oya reka nkubwire urumva ejo bundi n'ikibyaye ubyaye ikibazo akirigatira sha ariko arakiri umugani umwuzukuru wazamurera ariko arakarigati cyane kizima hari umwana hanyuma z'ubigori iki gese babutewe wapfuye yewe reka muze reka nkubwire si ibintu byo kugira ngo nkubwire ngo ibiki n'ibiki ariko uwo mukobwa wawe rwose umubwire wenda inama nzima genda umubwire ayihubuzemo ariko izo nama uragira ni wowe wayimuteye bigira inzira reka nkubwire rero muze urabwira iki icyayi niho urakigura kumuheha niho uzajya uramuheha guza amafaranga yashaka umukozi ajya bikora sawa araje none ajya gutegeka ngo papa ngo umwana wo mu nda ngarigaranzuye ngashatse umwuka wa moto ngo papa ngo umwana ngashatse ajya kumuryamisha mu muhanda sawa uri kugira inama ukayanga wowe ugira inama sinabonye n'iwanyu haragiye bo babiri babyaye muze uwanjye niwe n'ingumba mureka byare sawa rero ubwo nikomerezaga gusa ariko iyo nama nureba neza uzasanga ari rugero ruyigira abakwaswa yoko ibyo kwajugumira ubireka zetu sawa urumva ariko muze reka nkubwire ibiki ugenda ushyire mu bwenge urasanga iyo nama ari nziza nta nama zawe nkeneye ikomereze urabona kiriya kiraga meze gutyo ubibona nyine ubona umeze neza si ubibona se nabaye n'akayobe cyane none se ko maze iminsi nakubona se wari waragiye sha mani inkuru yanjye ni ndende mwa maze iminsi nyine urabizi ko yari agiye gupagasa i Kigali nagiyeyo mpura na bosi w'umubomozi sha we yaranyemeje kabisa sha uzi ibintu byambayeho mani ndabyibuka amabaje yari yagiye mu kazi mwayo mugabo iraza sha birambomoye neza neza noneho ibaze sha mpuye na papa yasinze ibintu amureye musabye n'icyo ajya kujya agomba arari inyuma sha kandi ndashonje intanga zanjye zirimo zirabyinira mu nda bose wawe ntabwo yakwemereye neza sha se ko yabonye bikomeye nawe akitorokera akigira mu Burusiya nawe kumubona wabiguze ubu se azagufasha iki sha ntabwo mbizi nyine niyo igihe izakomera nzapfana n'umwana wanjye kabisa warabyiyemeje narabyiyemeje kumva bikaze none shaje kana kanjye mba ndi kumva kari gukina mu nda bose wakugira inama akuba ari inama nzima nyine wayingira nta kibazo nongeye kukubwira vuga uvuye aho mukobwa vuga uvuye aho biryoha biryana umugore uwo mwana uzagwana nawe ukamurera uri wenyine mwana shabyihorere gusa mama ko yandeze ntabwo nakuze sha neza nawe wavutse kuri manunzo ntawamenya wa mukobwa we byihorere ariko nyine inda ntabwo nawe nayitege inoti ya 5 ngo nanyeza nyikuremo wapi sha ntacyo ngo sereka nkubaze uciye mu rugo wa mukecuru ari mu rugo sha ndahamubonye noneho barantura mu gishanga ntundazibamba nzerekeza hera wambwiye ko uvuye i Kigali ntabwo uragera mu rugo sha ntabwo ndagera mu rugo wowe na papa gusa ariko ntabwo uragera natwe haruguru yasinze yabaye ivumbi ndamubaza nise kugiye ko wasinze sha arambwira ngo nawe agiye gutera abagore inda kuko bayinesha rwose kurira mukecuru ari ingare noneho murahonoka nta kundi nyine hasi ingare ebyiri masazara rusite ko bahana se ariko ntacyo navuga ndaceceka kuko nyine urabona ko hari ukuntu ibibazo byose ni reka mubwire nakugiriye inama ngakunyuma urumva taha
niba kumanika bakuraza mu gisenge bagushira mu mashogoro ibyo ntabwo byindewe ubwo nibwo Shana ribereka njye kugira bajye mu rugo ndanisonze ahubwo bayi mani nimo kunkera ahubwo nyine bakuraza ku gisenge wigwariza Akasha tugende Nese ubu turagerayo cyane igihe cyose uragererayo wagiye mwana we mama we Ashi tugende wagiye kwibambaza nagutumye wagiye kwibambaza nagutumye sha Napfuye we oya tugende ihangane yemwe muzeyi komera cyane komera sha wose kari kunama byagenze ugeze amahiguraje wenda uramumfasha nge yananiye byagenze ute ariko naho wamfasha uyu murambaza uko byagenze urabyo ibyagenze kundi gukora ku runtu rubyimbye umva rero sha ngubwiye witonde amaki muna uzikari kwana nk'inzoka muzeyi aramaze byagenze nese nyine ntabwo ubibona nese uyobewe ko cyagihe nakubwiraga ko umukobwa wanjye bamuteye narakubwiye ngo komera mwana ariko rero nawe wagiye kwibambaza ntakubwiye sinabikubwiye wagiye kwibambaza cyo komera nakomeye biri kumurira hano ariko se sha bayiwe ariko sha fasha tugende kwa muganga fasha mumfashe mukandire hano birakira ariko urakanda uri muganga iyi nivo kurare urakanda wakina kazo muko asa mufate tugende kandi nyamaze narabikubwiye oya tugende buretse gato iki aho baracyahumeka yewe mwana we ako shamfashe ariko muzeyi ubundi tugiye tuvuye tubisubire narakubwiye ngo iyo nda mugire muyikuremo akiza papa wamuretse tukigendera ako se sha ubu ngubu nawe insanze ufite umugore wawe ubwo nuko wambwira njya nakinobora ndetse kugira imbere wa rugabo we ako umuntu twita sunikana gutya sha ndabona wowe uri umushinyaguro nyamara yewe nubundi wabimbwiye kare narabikubwiye ariko intamenya rwose pe reka mugezeho itarinda kumubisana kananjye mukandire ku kibuno wasanga ariho biri kumuha kuza wakina gazi saba mwijyanire ubwo uramushoboye gahinda we ako papa we narakubwiye ngo uriya mugabo ni umuteramwaka wowe urabimakanira ngo ni inshuti yawe inshuti itera umwaka ibaho ako wabonye ibigambo yahurutuye igihe nari nkuzamukana hariya kwa ba Karori kiriya kizamuka cyo kwa Karori ako waramvunye ubwo kandi ejo bundi ubu ugiye gukira wongere usubire za Kigali wongere unzanirinde kandi ureba nako akuze ukuntu ari mbonye ka mbere nkataye haraguru hariya mu bitaro ariko urabizi jya mu rugo iriya mbwa ngo ni makanyaga yanteye umwaka n'ibigambo byose yavuze n'ubundi ntibyangwa amahoro jya mu rugo ngiye kumuhiga ndibubonane nawe tambuka ujye mu rugo iyo mbwa ngiye kumushaka sha jya mu rugo ndaje umwana arapfuye tumutaye mu bitaro agiye gushyingurwa n'ibitaro hejuru ya kiriya giteramwaka sha ndibubonane nawe ibyo yigeze mugisha inama nawe yangiriye inama ya kigabo akambwira biriya bigambo sha buretse